mbibutsa ko subscribe, views, share, likes and comments full ndabashaka mwese kugira ngo niki nyine ibintu bigende mu buryo, kandi mbibutsa yuko ibintu ndi kubigisha ntabwo nshaka ko bikoresha mu nzira mbi. Attention, suko nanjye binaniye kuba nakora ikintu runaka uyu munsi ejo mu gitondo nkabikirangirire mu Rwanda cyangwa se ku isi yose, byaterwa n'icyo naba nakoze, ariko si byo nshaka. Icyo dushaka twe ni ukumenya ubumenyi, dushobora gukoresha hano bitewe nuko abamenyi babaye benshi, bamwe bahunga abandi kugira ngo hari uwo bihira hano akabikoresha, hari n'uwo bisaba kwambuka kugira ngo ajye kubikoresha, bitewe nuko ntabwo mwese iyo muhuriye ku kintu kimwe nta n'umwe ukenera undi, bisaba kujya gushaka wandi ugukeneye. Niyo mpamvu njye babivuga gutya, ariko mbibutsa yuko ino virus turi gukora ni urugero. Kandi hari n'ikindi kintu nshaka kubabwira, ndashaka ko muri comment mwagiye muvugamo ngo nibikora ubundi birakora, arabeshya, arafunzwe. Yes, buri muntu afite icyo wavuga ibyo ushaka, kandi buri unshimye cyane biranambabaza. Icyo gihe mpita mbona ko nshifite we wanenze we niwe ukwiye kuba inshuti yanjye, kuko wanaza nkakwereka urugero, which means ndashaka mushyireho urutonde rwe, kuko ngiye sinjye ubahitiramo. Nashatse kugira ngo babwire ibyo nzabigisha, ariko naba nkoze erreur. Ahubwo wowe jya muri comment uvuge ngo ndashaka kumenyaka, noneho ngiye ndimo ndakora akantu keza, uri kumbwira ngo urashaka kumenyaka. Ni free, nta muntu nca amafaranga. Uyu mwaka n'indi yose zaza ni free. Uzaguca amafaranga warashaka kwiba, uwo nta n'umwarimu urimo, nta nubwo ashaka gutegura u Rwanda rwo hazaza. Twe dukeneye u Rwanda rw'abantu basobanutse. Wa muntu apana birambabaza cyane, amafaranga ya leta irafatika ya finance mu bintu byinshi cyane, ikageraho ifinance mu irembo bakuvuga ngo byikorere, ariko biranga wowe ukajya ku mwagent ngo ngiye ku irembo. Ufite smartphone iraninga ibintu byose, kubera iki? Ntabwo wenda ni habayeho ereri kuwaguze telefone, cyangwa se habaho ereri kuyigurisha, kuko wowe umuntu ari muri business arifuza yuko ibintu biri muri stock bishira, ariko kabone n'ibintu ndi gutanga byaba atari ubisobanukirwa, ariko ngiye bivemo ninjiza amafaranga. Ibyo rero kuko ntacyo wabihinduraho, ariko nkatwe turahari, tuzaduca inyuma tubigisha uburyo telefone zikorwamo, kugira ngo n'ubutaha. Nakomeje no kumva abantu ari kuvuga ngo abatubuzi bahamagara, abo ngabo turaje tubigire, turaje tubashakira umuti, tumenye ibyari byo, ngo tuzanakora virusi. Ukimara kuvuga ngo amafaranga ngo watsindiye, iryo jambo ngo watsi network igaragaza ahantu herereye. Ibyo ariko bizasaba yuko hari abantu bafite ikofi banyegera, hari ibintu mbona bikeneye ubushobozi bikarangira mu bitekerezo, kuko ntabwo nafata miliyoni 100 nazikurahe kugira ngo performing igikorwa. Mbibutsa yuko ku bantu bashaka kwamamaza ndi tayari no kubamamaza, kandi n'ikindi mfite project nshaka gukora ya battery idashiramo umuriro. Icyo nshaka n'abantu banyereka ko bari tayari, tubundi tuyubake, none tuzajyane muri leta tuvuga ngo dore ngiki gikorwa cyacu nk'abanyarwanda, which means ndashaka kubigisha triangulation, nkabigisha mobile network security, nkabigisha hacking. Tuzanigare nimunabishaka, turanafungura na session tutangiye twiga imbuga nkoranyambaga uburyo zikorwamo. Ni gute dushobora gukora website, ni gute dushobora gukora application, dushobora gukora game, dushobora gukora bintu USSD commands. So tuvuge wenda USSD dukunda kubona ngo akanyenyeri 131 akanyenyeri. Yes, nibyo ariko ze ibintu CM ni sample n'ibiki, ariko ntabwo nabivuga nonaha, hari ibintu mutarumva, ariko tuzayabeske utu tuntu turemwa n'iki, tuzabireba. Ariko ibyo ngibyo bizaterwa n'ubushobozi n'ubushake bwanyu, which means ngewe singiye kubabwira ibyo mushaka kumenya. Ntabwo nzi byose, sindi Imana, ariko kubumenyi buke mwambonyeho mubwe tayari muvuge ngo hano si twahumvishe dusobanura, arambura hano ndiye ndi tayari ndi open ku buntu, nta muntu nishyuza. Sinshaka umuntu uzamamagara. Wowe icyo usabwa jya muri channel Urugero Studio, wandike comment icyo ushaka, turicara twe na body twigeho, tumenye niba ibyo bintu ushaka byemewe n'amategeko. Buke mu gitondo tugushyirira ikiganiro. Murakoze. Naragenda, kandi ndashaka kwibutsa abantu babatangizi batazi imikorere ya mudasobwa n'uburyo ikoreshwamo. Tubazaniye amahirwe, ngiye kwemera wenda mu cyumweru ngiye mbashakira ikiganiro kimwe gifite isaha yose mu cyumweru. Twige guhera hasi uburyo computer yabayeho ya mbere, uburyo yazamutse, uko yakoze kugeza wenda aho wowe uzaba ufite ubushobozi, kuko ntabwo tuziga gukora imbuga nkoranyambaga harimo n'urugero. Dufate urugero, dufate wenda nk'urugero nka website
igihe yacu yo mu Rwanda. So, uburyo ikozemo, uburyo yamamaza, uburyo ikora ibiki n'ibiki, ntabwo wagera kuri rwa rwego utazi no gufata suri. So niyo mpamvu tugira ngo tubanze tumenye ni gute computer ikoramo, ese n'ibiki bisaba computer yapfuye, ese n'ibite bikora, ese kumenya computer nziza bisaba iki, ese computer ni wewe ni gute wihutisha. Hari n'abantu batazi guforomatada, njya mbibona kenshi, ariko si ngombwa ko mutakaza igihe cyanyu. Amaso muyakure ku zindi mbuga zose, ku zindi channel zose, muyerekeze kuri Rugero Studio, kuko nicyo gihe kandi njenje ntabwo nzasubira inyuma.